dedea Mondi. Ni iyihe ndirimbo yuzi kubyina Fresh? Ni Quarantine. Bayishyizemo ubu ngubu watwereka aho ubera akaga. Rayere. Baraza kubikora. Ninde muntu warebeyeho mbere yuko Safa kubona? Ninde muntu wakwigishije kubyina mbere yuko uhura na Safa? Safa se yabinyigishije. Mbere yuko muhura. N'ubundi wakoreshaga aka karadiyo na mbere? Wakoreshaga iki? Uzwi nka Karyuri. Mama. Iyo cashimwe cyane. Imana izabayo. Karyuri ni uwanjye. Munda. Ni umwuzukuru wanjye. Ariko nubwo atari munda yanjye. Nzi yuko uba ari uwanjye kuko ari ibyo mufite. Kuko yakunzaniye. Karyuri yaba ntari mufite. Ntaramuretse. Nyina kamuta. Nanjye nkamuta. Ntabwo ububonye akajya ugahawe. Ariko uramubonye nanjye urambonye. Turi kujana. Twari tukivuga iriya mpano ya Karyuri. Yakomotse he mu by'ukuri? Ya mpano ya Karyuri naramureze kajya ugahawe maze kumurera. Noneho uriya mwana Safi akajya mukinisha, yamukinisha afite akaradiyo agakinana n'akaradiyo kajya ugahawe agakina, nanjye yabaje nkakinana na kajya ugahawe. Nti ngaho nanjye mbyirira nk'uko wabyinye kuriya agakina, naba mbega natiriye nk'akaradiyo nk'inshuti n'abavandimwe, umwana agakina nanjye kina nk'uko wakinye. Nanjye nakubwiye yuko narinze gukina. Hakabaho ko imbyino zibyina muri iyo radiyo, nanjye nkakina akabibona. Umwana yiga gutyo, uriya Safa aramukinisha koko. Aramukinisha. Impano yakajya ugahawe ni ya Safi na Mukabutere. Nitwa Mukabutere Merita. Ubwo Safa umwana aramukinisha, amaze kumukinisha, amenya utukorikori utungutu tw'amaradiyo. Akina koko, yakina. Ubwo niko ya mpano yawe nakajya ugahawe, ya mpano y'uyu mwana nakajya ugahawe. Ubwo akajya ugahawe agira impano gutyo, ya mpano yahaye kajya ugahawe ikampa kajya ugahawe, ni ya mpano yacu nawe. Uracyari mutoya. Ibi bintu byo kuba wakurikirana impano zikiri ntoya, wenda n'uyu nguyu utweretse ushobora no kuba ufite abandi, ibi bintu wabitekereje ute? Igitekerezo nk'iki cyo kuba wafata umwana nk'uyu ukamwitaho muri ubu buryo cyaje gite? Ahangaha turi ni mu murenge wa Nyamata, ni mu karere ka Bugesera. Ahangaha ni mu birometero bisaga bitatu uvuye mu mujyi wa Nyamata. Ni impano twaje kureba nta kindi. Mwarayibonye, ni impano izwi nka Karyuri. Kuri ubu rero turi kumwe n'umubyeyi we, ndagira ngo tugirane ikiganiro gitoya ahanini gikomoza ku mwana ndetse no ku mibereho muri rusange. Muratwibwira babyeyi. Jyewe nitwa Mukabutera Emerita. Jyewe umwana wanjye ni kajya ugahawe, ariko sinamukuye mu nda yanjye bwite, ni umwuzukuru wanjye. Ni umwuzukuru afite nyina, ariko nyina ni nk'uho atari nyina. Kajuga yitwa burya kajya ugahawe, ariko akitwa Karyuri. Jyewe namwise kajya ugahawe. Ubundi izina rye ni nawe yazi, kuko jyewe iryo namwise kuko iryo nzi jyewe. Yego. Purariti. Puraki? Purayiti. Ni Purayiti. Purayiti. Ni Purayiti. Irindi ryose rya nyina rero jyewe namureze ari uruhinja. Nyina aramubyara pe, aramwibaruka ari nyina. Amwibarutse ari nyina ajya mu bindi abya hirya ajya hino, aramunsigira ari uruhinja. Ndamurera pe. Nibwo namwise nti kajya ugahawe. Umva rero mwana wanjye. Nawe wamwise? Nijya wamwise kajya ugahawe. Ni ukuvuga umubyeyi w'icyo yakoze yaribarutse gusa aragusigira. N'umwe se? N'umwe se ni babiri? Reka da. Si umwe si babiri. Jyewe mfite imiryango yanjye y'abuzukuru banjye, dufitanye isano. Ntabwo ari kajya ugahawe wenyine. Mfite n'uwitwa Nyiransabimana Rahabu w'uwo mubyeyi. Nijye umubonye ntiwavuga yuko ari jya umurera. Buriya se Karyuri afite imyaka ingahe? Afite imyaka itandatu. Niba atari n'irindwi, afite imyaka irindwi. Yavutse ryari?
ugiye kumbaza igihe yavukiye ariko mu gihe nyina yamumpaye ari uruhinja ariko nirindwa amazi yamaze imyaka 7 uwagasaje ntumere nka nka wa mugabo wataha akafata ati ufaturiye akagasazi nikitonde ani kaza ahubwo ni keza gute se kagasaje nuko kwakaje gahawe rero ndamurera na nyina mbega kaza abo musore aba urareba ko abaye je ndamwita yuko abaye musore kubera ya mana yanjye mwana wa rebo kwanganye none uramubonye nanye ndamubonye ntakunzaniye se uzanwe uzanwe nande se kajuri ariko mana ariko mana yacu ariko mana yakajuga hawe hanyuma tubwire iriya mpano yuriya mwana ayikomora hihe haba hari umuntu mu muryango w'iwanyu wigeze nawe ugira impano nkiriya ahanini y'umuziki y'umuziki yewe rero impano yuriya mwana negeze gukina wakinye iki negeze gukina mbyina urabyina tubyina kera ariko ni kera ntabwo ari ubu ni nkarya rugo yewe nakinye kubgahabyara imana kubgahabyara imana narakinye pe ni cya kiganiro tukigirana na mama wa Karyuga hawe ubuzwi nka Karyuri mama yesha shimwe cyane imana izabayo Karyuri ni uwanje munda n'umwuzukuru wanje ariko nubwo atari munda yanjye nzi yuko uba ari uwanjye kuko ari umufite kuko yakunzaniye Karyuri yaba ntare mufite ntaramuretse nyina kamuta nanjye nkamuta ntabwo ububonye Karyuga hawe ariko uramubonye nanjye urambonye turi kujana twari tukivuga iri hampano ya Karyuri yakomotse he mu byukuri ya mpano ya Karyuri naramureze Karyuga hawe maze kumorera noneho uriya mwana Safi akajya mukinisha ya mukinisha afite akaradiyo agakinana na karadiyo Karyuga hawe agakina nanjye yabaje nkakinana na Karyuga hawe ntingaho nanjye mbyirira nkuko wabinye kuriya agakina naba mbega natiriye nka karadiyo nk'inshuti n'abavandimwe umwana agakina nti nanjye kina nkuko wakinye nanjye nakubwiye yuko narinze gukina hakabaho ko imbyino zibyina muri iyo radiyo nanjye nkakina akabibona umwana yiga gutyo uriya Safi aramukinisha koko aramukinisha impano ya Karyuga hawe ni ya Safi na Mukabutere nitwa Mukabutere Merita ubwo Safi umwana aramukinisha amaze kumukinisha amenya utukora ikora utungutu twaya maradiyo akina akakina koko yakina ubwo niko ya mpano yawe na Karyuga hawe ya mpano y'uyu mwana na Karyuga hawe ubwo Karyuga hawe agira impano gutyo ya mana yahaye Karyuga hawe ikampa Karyuga hawe ni ya mpano yacu nawe usibye kuba wowe warakinaga wenda imbyino zisanzwe nta wundi muntu mu muryango waba nawe yaragaragazaga amashagaga ko haba hari impano imurimo wenda agasaza itamenyekanye byibuze yego se yego guceza se mbega guceza gutyo guceza nk'ukura uri umwana bikora guceza rero natwe twumvaga guceza nyine nk'ibi ngibi uzi akantu nk'indirimbo izi ngizi nyine baririmba za karahanyuze mbega izi za kera ubwo natwe twaba tumaze nko kunezerwa turi mu gitaramo mbega twagiye no mu bukwe muri saro ubwo bakaza na saro y'abakobwa zazindi baceza bameze gutya ubwo natwe tukabibyina twabibyina izo ni impano z'uko twarabyinaga koko twarabyinaga tukamenya no guceza rwose no guceza twari tubi n'ubu turaceza kuko turaceza n'ubu ndimo guceza ubu wacu imyaka diyo ubu zufite imyaka ingahe navutse 59 wari ugeze ku isi ariko kuri ubu ngubu uravuga uti n'akadiho n'agaciro ndashaje ariko akadiho wagaciro buhoro dore maze kwentodo urashaje kabisa urashaje rwose ariko nta kibazo nshaje ntanduranyije cyane akarugamba mama twaganiriye yeshashimwe cyane hanyuma uri amwana yari muri yari kwitoza kuriye ujye ugira umwanya umuha ukajya kumukurikirana nawe ngo urebe uburyo yitwara neza kuko afite umwarimu mwigisha bye
nizeye kuko niyo yaba arimo hariya haruguru yiga hariya haruguru nshobora gufata umwanya nkajya kubaza umwarimu umwigisha ese kajyuga hawe yiga neza ubu ntaratangira kwiga ariko ndashaka kugira ngo azajye gutangira kwiga noneho nkajya kubaza wa mwarimu ariko yiga ese mwari kajyuga hawe urabona yiga gute urabona bimeze gute kuri we amakosa afite aragenda gute wa mwarimu akansobanurira ati aragenda gutya ubu nicyo nyine nshigaje kubimutangiza cyangwa namwe muzamutangije none se yiga heha ahuvuze ni hehe ahuvuze ni ubu ntaratangira kujya kwiga ndavuga nti ndashaka kujya kumutangiza kujya kwiga ubu mwarimu nyine uvuze ugisanga ukamubaza niba yiga neza ninde ni safi nukubera abana urantesha kukubwira nuko agewe nigishije abana ni benshi cyane noneho nkajya kubarimu nkababaza umwana wanjye yiga gute nubu mfite umwana w'umukobwa ariko yarashatse amaze gushaka yashatse ejo bundi muri bibiri na kangahe intambara mbega imaje gushira ariko yarije arangiza uwa mbere arangiza uwa kabiri arangiza uwa gatatu ariko none hatarajya muri Butare kujya kwigayo ariko narigishije abana banjye ubu kajya ugahawe nawe niwe nshaka kugira ngo ntangize nawe yige nk'uko nabo bize nuko nyine Imana izabaye ariko kuri ubu murabizi kuri ya mwana nawe impano ye imaze kugaragara mwarabimenye none se itagaragara ntabwo nkubonye ntabwo se si impano ya kajya ugahawe nawe nanjye none se igituma ntayimenya nukubera iki imaze kuyimenya ahubwo namwe nimuzuze iyo mpano muyingaragarize namwe muyibone nanjye nyibone bose banabireba n'abatabizi bazirikwe no kutabimenya ubushize hari abantu bagusuye ndetse hari n'umwe mu bahanzi waje yizeza kajya ugahawe kuba hari urundi rwego agiye kumugezaho bya bintu wabyakiriye yesu we nabyakiriye neza cyane ntabwo nabyakiriye nabi kuko yaje ambwira ati kajya ugahawe afite impano nyinshi none izo mpano za kajya ugahawe mamari wa kajya ugahawe izo mpano urumva uzishimiye nti ndazishimiye n'ubu rero namwe mwaje muri abantu mufite impano za kajya ugahawe ni ukuri ndumva nta kibazo mfite kuko kajya ugahawe afite impano nziza na nyina Mukabutera ndi nyirakuru nanjye nizeye yuko mfite impano za kajya ugahawe ntabwo muzamuca intege ngo mube mwamubuza n'ubundi gukomeza intambwe yateye ntisobanye ntege muzamuca ariko se nzaba muca intege nanjye naba nticiye intege ahubwo nimumpe inshikame kuri kajya ugahawe mushikame kuri kajya ugahawe mutere imbere kuri kajya ugahawe nanjye ndi nyina kuri kajya ugahawe nanjye nzatera imbere kuri kajya ugahawe nta kibazo murakoze cyane ngira ngo ni Mukabutera ni nyirakuru wa kajya ugahawe impano yagaragaye ikigaragariza abanyarwanda ko ari impano ishobora kuzagira byinshi itanga biri imbere turagushimiye cyane sinzi niba twajyana hari gukorera repetisiyo kugira ngo unarebise umwana yitwara tubundi iyo ari kwitoza biriya bintu bimaze kumumenyekanisha kuri ubu uwo mwanya wawubona yitwara neza kuko naburiya n'ubu mumaze kuhava ajya kubyiga yajya kubyiga kuko ari hafi yanjye nanjye ndi hafi ye hagenda nkareba ibyo akora nkabona ni byiza ko mwarimu ni mukumwigisha kuri ya mpano y'amana yahaye kajya ugahawe nabona ibyo akora nkumva ndishimye cyane ahubwo nimungaragarize impano ya kajya ugahawe namwe mutere imbere kuri kajya ugahawe mutere imbere kuri Mukabutera Emerita amena yesha shimwe cyane amena yesha shimwe cyane ndabasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu amena tugende mu cyetu tugende tujye kumureba reka uduherekezeho gato twegere imbere aho yakorera umwitozo turebe ese kuko mwaretse nkambara kenda abana ba kuko ukurabangamiwe reka tugende ntacyo dutera intambwe ntabwo uri butindeyo ni impano mwabonye ni impano
ababyeyi be mwishimiye ngira ngo ese kuba impano yaragaragaye kuri iriya myaka mwari mubyiteze mu byukuri Imana niyo yayishatse none ishaka ya mpano yakajyuga hawe kuko kajyuga hawe ni muzima nange ndi muzima ariko nkasenga Imana nti Imana urampe gufasha kajyuga hawe urampe gufasha cyamapinduzi urampe gufasha nyiramariza wanjye urampe gufasha mukabutera ya mana yanjye rero nakajyuga hawe namwe muri impano yanjye mwaje nubu ndacyabivuga ntabwo bizasubira inyuma mvuga irya mbere kuzageza igihe na Yesu azaza agasanga ya mpano Yesu yampaye nkiyifite umubyeyi nkoyo kera umubyeyi yahamagaraga umubyeyi nkunda ati dore umwana wanjye yabaye ikirara wa mubyeyi akaza agahana wa mwana akamfasha kumuhana ariko mu bana banjye nta n'umwana wanjye ubikirara ntawe nta n'umwe hanyuma dore tugeze kuri seta aho bakorera urabona ni umukino reka nkwite umukino uba wishimiwe n'abaturage aha hantu muri aka gace abaturage baho ubona babyakira bate kuba hari impano yindi yavumbutse ubona amarangamutima bafite araga abaturanyi yaba abaturanyi banjye muri uyu mudugudu wa Nyarugati abaturanyi banjye yewe ndabona babyishimiye nubu n'uyu mwana wanjye kajyuga hawe na Safi we mbona babyishimiye nta mujinya nta shikani nta namukushi mu mutwe oya ahubwo bakishima bate kakajyuri kakajyuri ni keza ati kajyuri shaho mwana ngwino mwana ngwino mwana bakavuga gutyo ubwo nanjye rero nakajyuri na Safi wanjye ni izina ry'Imana nta kibazo Safa zamurera na se wa Safa murere na nyina wa Safa murere nanjye mukabutera ndere Safi naga mu Rwanda rumurere ke kabisa n'aba baturage bamfashe kumurera ni kuvuga ngo umwana yamaze kuba uw'abanyarwanda ni ukuri so umunyamahanga sinumuzayirwa sinumutanzania sinumugande kajyuga hawe ni umunyarwanda wujuje ibyangombwa Safi ni umunyarwanda wujuje ibyangombwa mukabutera wa Safi ni umunyarwanda wujuje ibyangombwa hano muri uyu mudugudu muri Nyamata yakangahe ndashaje sinsobanuro yego nizere ko uri bwishimire kubona umwana wareze ateye imbere ndabyishimira ntabwo ari uyu munsi byonyine si uyu munsi honyine mpora nishimiye umwana wanjye kuko atera imbere kuko amaze no kubona impano mu nshuti no mu bavandimwe no ku buyobozi no ku nshuti n'abavandimwe mfite ibyishimo cyane ntanduduka ijambo rimwe rikuri ku mutima kuri ubu ngubu bitewe n'uriya mwana ijambo ahubwo mfite ku mutima mwebwe ni muteze umwana imbere mwebwe muteze nyina w'umwana imbere muteze n'umwana umwigisha umwana mbega n'uriya mwana umwigisha niwe mumuteze imbere muteze imbere yishime yigisha umwana we neza yeye guhungabana nanyi n'umubyara yeye guhungabana yashashimwe cyane izi nyina w'uriya mwana kuri ubaherereye hehe ko yamutayakira ese ubona amenya aherereye hehe umva yaramunsigiye si nababwiye nti si we wenyine jyewe nyina arabyara kansigira nkatora gutya nkirerera none se ubwo namenya mushakira hehe sinza aho ari rwose nkeka namenya iby'iyi nkuru azigaragaza yakwigaragaza se kuri byewe mukabutera yanyigaragazaho nazana n'ubuyobozi bukanshyigikira n'abaturage nubaje uretse nacyo tifaje noneho kirazira kikanaziririzwa murakoze cyane ahangaha ni mu karere ka Bugesera ni mu murenge wa Nyamata n'akagari ka Kanazi ahavumbutse impano karyuri impano abanyarwanda bishimiye ku rwego rwo hejuru uyu ni nyirakuru twaganiraga avuga amarangamutima afite kuri ubu bitewe n'impano y'umwana yagaragaye turagushimiye n'uwo nyinaje agasanga uwo mwana afite impano ya wa mwana ntabwo ashobora kuyiburaho ashobora kuyirya
nkuko na nyirakora riri ayiriye n'ukuri kw'Imana ntashida kuri uwo mugore wasize kajuga hawe yaza akakira ya mpano nanjye nkamushyikiriza kuko kajuga hawe yayimpaye nanjye nkayishyikiriza nyina akayibona turagushimiye cyane yishashimwe cyane amahoro meza mujyane n'Imana nanjye sigarane n'iyindi muri ricumbi rega turacumbitse turi mu ngando yujuje ibyangombwa turi mu ngando muri iyi si Imana izabaye Imana nishimwe rero kubwo ibitangaza igenda ikora ikagaragaza za mpano umuntu abadakeka ko zagaragara uyu ni Karyuri amazina y'ubundi ngo ni Karyuga hawe niko nyirakuru amaze kutubwira iyi ni impano yishimiwe n'abanyarwanda mu muziki bitewe n'uburyo agaragaza ko hari ubushake afite mu kuba yawuteza imbere Karyuga bite nsa abaguru ne wariye wariye iki ari ibig eh gogoki moche eh wahaze waje muri waje kwitoza ubu ngugu nibyo waje dere na radio ka we ngo na radio ka ni mujya mutano urabizi ko aka ariko kakumenyekanishije Safura muzi ni umuntu ukikuri wowe Safi ni umuntu ukikuri wowe nuwuhe muri bari nuwuhe muri bari Safi muri ya yambaye imyenda se muhamagara ze hano Safi ngo ngwino hano ugere ubwire uti Safi ngwino bakubwire Safi ngwino bakubwire yes Yeni wizafi. Ni umuntu ki kuri wowe? Safi kuri wowe ni umuntu ki? Safi kuri wowe ni umuntu ki? Avuze iki kuri wowe? Kibazo gikomeye. Ese ubundi uramuze iki ubushobora ute n'izisoni? Uramuze iki ubushobora ute n'izisoni? Uri yuceza. Ubu wagize amasoni ngo kugira ngo utaza kutwereka. Oya. Ari butwereke se. Hanyuma turi kumwe na Safi. Safi agiye kutwibwira anatubwire uburyo yahuye na Karyuri. Atubwire uburyo yatahuye ko uyu mwana hari ikintu gishobora kuba kimwihishemo. Tuguhaye ikaze. Murakoze. Nkunda amazina yanjye nyayo ubusanzwe ni Safi Munaniro. Warumbajije ngo mbabwire uburyo nahuye na Karyuri uburyo namenye ko afite impano Karyuri twari turi gukina umuziki n'ubundi njye n'umutipe w'inshuti yanjye nibwo nyine yaje kuza yakundaga kuza kutureba aho turi kubyinira areba ukuntu tubyina sasa rero umunsi ukurikiye haje mbona byinnye gwaragwara twabyinaga ndibaza ukuntu yayimenye nyine biranshanga ihita mubonamo impano umufashwa nguko ntangira kumwigisha nyine n'ibindi byinshi byose agenda bimenya nawe ubusanzwe umuziki ujya wubasha ndawubasha cyane kuri ubu rwego Karyuri agezeho urubona ute ni urwego rwiza rurashimishije ariko buriya umuntu w'umunyabwenge ntagakora ngareke akomeza nyine ugakora ugereka ku byo ufite ya nabyo nyine nizera ko n'ibindi birenze byashoboka rero na mpamvu nkomeza gukora uko bwije uko bukeye nyine arushaho kugenda akora cyane cyasamenya no kubyina birenzeho uracyari mutoya ibi bintu byo kuba wakurikirana impano zikiri ntoya wenda n'uyu nguyu utweretse ushobora no kuba ufite abandi ibi bintu wabitekereje ute igitekerezo nk'iki cyo kuba wafata umwana nk'uyu ukamwitaho muri ubu buryo cyaje gite nyine naramubonye mbonye uko nabyinnye ndabyishimira naye nsanzwe nyine muzi muzi nyine ubuzima abayemo uburyo abayeho sasa rero hari ukuntu re nyine ureba umuntu ubuzima abayeho waba ufite nyine nawe umutima wa kimuntu wo kumufasha iyo natangiye kumufasha nta kintu nteganya pe ntanazi ko n'uru rwego azarugeraho ndavuga atari ko reka mbikore ingerageza ayo mahirwe
nibwo nyine naje kumufasha nzamura impano yiwe kugeza nyine nahagejeje kuri uru rwego namwe muje kumureba. Uvuze ko nta kintu wari witeze, wumvaga bizagarukira? Nago ibyo sinabitekerezaga cyane, kuko iyo njya kubitekereza kenshi yo ibintu nyine ntangiye kubipangira uko bizaba kenshi nyine birapfa, ahubwo ukorana imbaraga ugerageza ufite we purpose yo kuvuga ati azamenyekane nyine bamumenye habona abantu bamufasha. Njye nicyo numvaga nkine nyine ngambiri. Na mbere yacu hari abandi baje, bamwe bazanye n'abanyamuziki, ndetse hari ibintu bagerageje kwisezu uyu mwana. Kiriya gikorwa wacyakiriye ute kuba mu gihe gito wari umaranye umwana byatangiye kugaragara yuko cya kintu ya ntego yawe itangiye kugerwaho, bira bintu wabyakiriye ute? Ne narabyishimiye nyine, birumvikana kubona abantu baje nyine mbona batangiye kuza bifuza kumufasha, narabyishimiye nyine, nawe urabyumva tu bikubera umunezero kishimye. Gusa nyine bikaguha kuraje gukora ibirenzeho ku buryo abona n'abandi bamufasha cyane, uko bariya si bo bamutungira nyine ubuzima bwe bakabufata neza ku rwego bifuza. Mikaryuri wamenyekanye ariko muri iyi minsi hari n'abandi bantu muri gukorana nabo, ni muri urwo rwego uri kubazamura, ni business yagutse, wabonye ko byabyara agafaranga, bimeze bite bariya bantu muri gukorana mu buhe buryo? Bara nabo na abandi bari bafite impano, so nago nyine nabo turabyinana, nasanze nyine babizi nanjye nkunda kubyina ndanabizi, so rero tugafashanya nyine, baza dufashanya twigishanya, kandi uko twabikoraga niko twarushagaho kubimenya. Rero urumva abantu nkabo nyine ndabafasha, ubonye umuntu ufite impano ntago areka kumufasha, kandi siko ari cyo na njye nyine shoboye kubarusha. Sho rero naravuze ati reka mbafashe, wenda nabo mbamenyekanisha, ari nako nanabwirira abantu nyine nabo babashe kubareba kuko nabo bafite impano. Ibyo karyuri byose abyina baramfasha nyine, nabo hari nk'amapa banyigisha, aba nanjye nayigisha karyuri, urumva rero nabo ni abantu b'ingenzi. Reka twibutse Abanyarwanda kwiza ari impano muzasanga n'ubundi kuri channel ya YouTube yitwa Kanazi Talent, mujyeho mukore subscribe kugira ngo mukomeze mushyigikire aba bana, kandi munabere ku rukundo, mubere ku rukundo kuko baracyari bato, bakeneye iterambere, kandi hari uruhare runini bagira mu iterambere ry'igihugu muri rusange. Karyo shabuka noneho, dore Safi wamubonye, banza bari batinge kuvuga kubera kutamubonaga impamvu yawe. Safi si nguyu, si we wishakiraga, ntiyaje ngaho, gira ikintu umubwire. Nyogo kurambwiye ko Safi yamaze kuba umubyeyi, ngaho ganiriza umubyeyi. Karyo, Safi yagufashije byinshi, uracyari umwana mutoya, urabizi uzi ko wamamaye, wumva waramamaye nko ku rwego rungana rute? Gerageza umbwire ubitekereje, uracyari muto ariko gerageza utekereze, kuko ubu ngubu Abanyarwanda bose bari kukureba, Abanyarwanda bose bari kukureba, urababwira ko wowe ubwawe wumva umaze kugera ku ruhe rwego rwo kumenyekana. Biragoye, vuga ibyo ubabwire. Ni umwana mutoya, biragaragara ni umwana muto, this is amazing, ni umwana mutoya ariko kuba abana nk'aba ngaba bafatikanya bakishyira hamwe bakazamurana, ni ikintu cyo kwishimira, ngira ngo yabigomba kubera urugero n'abandi aho batuye hirya no hino. Karyuri rero tugusanze kuri seti, aha niho ukunze gukorera ibikorwa byawe. Ariko banza ubwire bari abantu ngo mukore subscribe. Mukore subscribe. Ubabwire neza abantu. Ubwire muti mukore subscribe. Ngate mukore subscribe. Nibaje no kuri channel ya Kanazi Talent bakore subscribe. Nibaje na Kanazi Talent bakore subscribe. Mwana ibi ntabasabye ntimugende mutabikoze. Aha rero nubundi nkuko nabibabwiye tubasanze muri repetition.
ryatsinda nabwiwe na Safi ko ari abandi bana bo muri Kanazi ari kugerageza kwitaho. Turabaha umwanya bakore nk'ibisanzwe, ntabwo twabicira gahunda kuko niko kazi kagiye kubatunga mu minsi iri imbere. Nge nitwa Dieudonné Nshimiyimana, akazi kacu ni akangaka kumenyekanisha impano ziba zihishe, ziba ziri hahandi utakeka ko ziri. Mutumirwa uyu munsi yarinde? Mutumirwa uyu munsi yarinde? Yarinjewe. Wowe nde? Bright. Bright. Irindi? Kajuri. Buriya rero Kajuri ni ry'abantu benshi baba bijakira. Waruhizi? Ibyo bya Bright ushobora no kubivuga abantu ntibumve uwo mvuze. Ariko iyo uvuze Kajuri bihita biborohera. Uvuga uti ngende Kajuri kandi ubivuge ufite icyizere cy'uko nta pfunwe riguteye, si byo? Turagushimiye. Komeza utere imbere. Urumva uzagera nko ku ruhe rwego. Urumva uzagera nko ku ruhe rwego. Ntabwo ibyo mbizi. Ntabwo ubizi. Hari umuntu mu banyamuziki ubundi ukunda? Hari abantu ukunda bakora umuziki babyina? Bakunda nde? Nde Diamond. Ni iyihe ndirimbo yuzi kubyina fresh? Ni Quarantine. Bayishyizemo ubu ngubu watwereka aho ubera akaga. Rayere. Baraza kubikora. Hanyuma ufite imyaka ingahe? Ahanini nyigendereho ngira ikindi nkubaza. Ni 8. Yose? Urabeshye mwana. Ntayo ufite? Ntayo ufite. Ukiri muto se? Mukecuru yambwiye ko ufite 7. Ntacyo bitwaye. Hanyuma se ninde muntu warebeyeho mbere y'uko Safa kubona? Ninde muntu wakwigishije kubyina mbere y'uko uhura na Safa? Si Safa se yabinyigishije mbere y'uko muhura? Nawe? Ariko n'ubundi warabyinaga mbere y'uko muhura? Wabyinaga ibyo ukuye he? Ibyo yanyigishaga. Safa ibyo yakwigisha? N'ubundi wakoreshaga aka karadiyo na mbere? Wakoreshaga iki? Akandi gatoya. Kari akawe? Kari aka Safa. N'ubundi kari aka Safa? Ahubwo se sinumva Safa ari umubyeyi? N'ubundi munyogokuru yambwiye ati Safa ubu ngubu niwe mubyeyi wa Karyuga hawe, avuga ko nawe ari umubyeyi ariko Safi nawe n'undi mubyeyi. Urumva ko no mu Bwanda Safi mwari kumwe. Yes, reka mbashimire mwebwe mwakomeje kudukurikira kandi ibyiza biri imbere. Ntabwo dusoje, ahubwo ibyiza biri imbere. Ibiganiro nk'ibi muzakomeza kubikurikira umunsi ku wundi. Reka mbashimire kuko mugiye kwishimira iyi impano mubitugaragariza. Mukomeze mumugire inama. Hari byinshi akeneye, hari ubufasha bwinshi akeneye, hari imibereho ibitifashe neza, kandi nizeye ko dufatikanyije hari byinshi iyi mpano yageraho. That's how we log out.